Oya, wibitinda, wibitekerezaho akanya, wowe byemere. Oya, nuko umfatiranya wenda nifite ibibazo by'amafaranga, ukaba ari gushaka kunkubirana nyine nta n'igihe amafaranga ariko adakenerwa, natwe tuba tuyakeneye, ariko amafaranga nyine akora mu gihe gikwiye. Urabashaka ryari? Ariko uzundi wowe uko nkubona ubu wabura abantu b'inshuti zawe? Ntabwo nshaka, wabura abantu ntabwo nshaka abantu ngena nawe uzabona ubona tuziranye, ntuzabana. Ndashaka abantu bandi batarabo tuziranye. Okay, nizere ko nta nzijya mpurira nabyo. Habe na hamwe, kuko ngewe ikintu uzankorera ni ukumpuza n'abo bantu, waba nimero zanjye bo bakampamagara tugahura, nkakwishyura yawe ukagenda, hanyuma nkasigara ndiringa nabo, ibindi nzabyimenya nawe. Ntabwo nshaka nyine kubimenya byo, ntabwo ari ngombwa. Hano kuza unyisuhurishwa ngo urahomamaga irahememega, uransuhuza se mu biki? Uri umugome, nimba uri umugome, nimba uri umurozi, nimba uri igiki, ntabwo nzi urwego nagufatamo. Kwanza reka nigendere, ibyo ubimenye, jye sinzagaruka ku kazi kanyu wirwariza, ariko umenye ko nyuma ya nudatoragura amashashi uzamenye ko ndibwa agiye Kayumba. Ikosa ntabwo ari Shakuru, noneho nuko udashaka ibyo ni kwibwira Shakuru ni ikosa. Bamuretse banshakira, mfasha tubabone imipangu uri mu bihugu gutya. Buriya utekereza ko ibintu nkubwira urumva ari wowe wabinkura mu mutwe? Nyamara uzicuza. Nta kwicuza kuri wowe kuko ibintu nzira mu bwa kangahe mbikubwiye. Rero buriya kereka ntazi icyo ndimo kurwanira icyo ari cyo. Ikosa ntabwo ari Shakuru, noneho nuko udashaka ibyo ni kwibwira Shakuru ni ikosa. Bamuretse banshakira, mfasha tubabone imipangu uri mu bihugu gutya. Buriya utekereza ko ibintu nkubwira urumva ari wowe wabinkura mu mutwe? Nyamara uzicuza. Nta kwicuza kuri wowe kuko ibintu nzira mu bwa kangahe mbikubwiye. Rero buriya kereka ntazi icyo ndimo kurwanira icyo ari cyo. Yaba ari njye nawe, ibintu byose tubijyana. Niba ikibazo ari Shakuru, reka tureke kumushyiramo nawe. Ibyo byose birashoboka. Yo, sanze wa mukobwa atari yo mana. Bigenze bite se bari ko ndi uje mbakobwa? Arambwiye ngo nzane kashi. Nguzane kashi? Sanze mundi. Nasanze ntahuriye. Harimo undi? Harimo undi muntu atari wa mukobwa we. Harimo wa mugore. None se imana bimeze bite? Ngaho mbwira rero. Urashaka abasore bo kugira gute? Sha abasore se? Urabona ku kazi nyine tu. Ku kazi hariyo stock ya sima dushaka kwimura mu yindi. Urumva? Niyo mpamvu nashakaga gusura umuntu bihuriye he? Ma nyine umutipe urimo we yumvaga ko bitakunda, ngiye impamvu nashyizeho pressure kugira ngo izo sima zive muri iyo nzu zimukire mu yindi. Ese ku kazi nta bayede mufite cyangwa nta bandi bantu? Yarabanye nyine, we ashaka ko nyine nawe urabyumva, we yanze ko ziva muri iyo stock zijye mu yindi. Urumva? Arambwira ngo nimbona abantu bo kubyikorera cyangwa nzabyikorere nzazijyane. Ni akazi karangira cyangwa nako ku munsi? Katwara wenda nk'iminsi nk'ibiri. Ni sima nyinshi ariko zatwara iminsi nk'ibiri, tubonye nk'abasore nka bane cyangwa batanu bafite imbaraga. Niyo mpamvu navugaga abasore bizeye bafite imbaraga. Umuntu yabakureba iki se? Wagiterura ibindi bakwikorera sima. Ese ubwo kakaro ngiye kuzana birarangira naka kaboko k'Imana mbikira ko tugire tubigire ku. Ariko uramugana katugera tukanywerera nawe. Inzoga zo mu rugo zinabiha kuri cyangwa zizane mu zimiliyoni. Oya, kuzikura n'ahandi tu. Nimba batwemereye kutunywesha reka tujye aho ziri kuko ntiwakomeza kugenda genda. Ubuse nifashe. Wifashe? Haba kubaganira iki cyaka ngo kibyutse nurangiza waba ukibyukije ukatureka. Rero waba ukiduteje. Ntabwo bishoboka. Uzabona abo bantu se cyangwa? Ya abantu nzababona. Ariko hari n'akandi gatekerezo, hari indege iba hano hepfo mu gitondo umuntu yacaka bareka akabamukana. Nabyo byaba. Nkazinduka kare bakirimo aba basore nkareba nta birenze. Ugomba kutangira kugira ubwenge. Twikerereze iryo cupa. Tiri ujya kutuva. Tugende zitaraba amafaranga. Nanjye nabona kujya kureba nkabakuzanira. Nimba ariho hafi aho hari abahari. Hafi barahari nta birenze. Wabafata. Tubonereho no kujya kunywa iryo cupa ariko mutanyibagiza. Nanjye ndabona ntazi. Ibise biraryoha. Oya ntabwo ari ibyusa utanyurira inzoga ntawe urabizi. Gusa birakubabaje kuba wenda nta miti turi. Ariko ndabona yari kubiterura. Sinzi impamvu utakatwihereye, si ubundi wakatwihereye. Ntabwo mwagakora. Turabona tutabibasha. Turaziranye abahungu. Ujye yatunyuzaho yahereza abandi. Hari akazi mpamvu. Ujye yatunyuzaho yaha abandi. Twari kubibeba rwose. Cyakora akazi k'umuntu wagashobora. Nk'ak'itangazamakuru. Nawe yumvira nawe. Nk'ak'itangazamakuru. Ubu naza musisa umwana asigaye yaragiye kwa pasiteri. Gusa G. Ntimumbwire. Shakuru mama ari mugari. Shakuru mama ari mugari. Zaranduta. Nawe ndavuga muri we. Mwe imbere. Nyine baravuga umuntu ni mugari ariko Shakuru umuntu ari mugari kurushaho. Nawe waba umugari ntuye yaba umugari. Ibyo rero wembwira ibyo niyo mpamvu uzajya ushyiramo ubuntu bw'ubugambo ngo hari kera. Ntabwo ari byiza mana. Narahindutse umunsi. Niko bimeze se. Reka ndakwemera. Njye narahindutse biriya. No. Shakuru ameze nk'uruva isaha n'isaha yahinduka umusaza. Niyo yihangana nyine gusesereze twagenda ariko ntari bite. Niyo yihangana gusesereze. Ariko umunsi cyo isaha n'isaha warumana. Ese Marcelina. Ubite Marcelina. Nta kibazo mfite. Ko Marcelina. Hano wanahaciriye do. Hano ibintu waciriye hano. Si ubundi we nta kibazo uba ufite ko mbona buri gihe uhora ukiragura. Se niba umbajije ngo meze ute ngakubwira ngo nta kibazo mfite urabona ngifite. Ko Marcelina. Buri gihe urambwira ngo nta kibazo ufite kandi njye mbona ufite ikibazo. Cyane nasanze uri gukira hariya hirya. Nta ndo waciraga ntusambwira gute ko nta kibazo ufite wowe ndabizi ufite ikibazo. Ejo bundi natse amafaranga migere kugira ngo ujye kwa muganga ntabwo wagiyeyo se? Ndabyuzi. Ntabyuzi? Nagiyeyo. None se ni ukwereka ubw'umukirabwa kandi icyo kibazo kiguma kigaruka. Nari ko bakuvuye kugira bishiremo none ubwo umugarura urukuruka. None se iyo umuntu agwaye aba agwaye gucira? Musi reka mbanze nkwibariza ariko we wahora uri bon appetit sibyo? Ibiryo byose ubonye wirira buri kimwe cyose ugafata umuneke nava ukavanga n'ubunyobwa ugashiramo ye n'akanyama byagahasha ugashiramo nta ariko ubu sigaye mbyirira jenyine. Ndagonjaga ndagubonaga ubuse biriya si ibiryo twateza kuri lavabo wogereza ibyombo hano wigeze ubijyaho se buri gihe niko umuntu ahora afite apeti. Ariko bahise urabitse ko n'ubundi nasanze nkwemera kadusangire kwa kaga karota ariko reka mbanze ndume. Zambabarira mbabarira ndabikaroti byawe ngusabye nda nibyo nshaka. Sumva atari cya kibazo nakubwira kutamenera ka karoti byigize hirya cyangwa ugenda uje kubirira higiriye. Seri nibiki ni kibazo ariko kiri he? Nakubwiye ngo ndayo ndajya ndaguri kumva sababe kuntereye ikaroti suru urukunzana imbere ndi kukubwira ko ndayo nshaka urukubwira ngo bigende bite. Guhaye karoti mbona utangaye gukiragura ngo nta cyangwa Marcel ni ikibazo ufite rwose gikomeye nubwo uri kukimisha ndabona ko ari ikibazo. Nakubwiye ngo nda kibazo mfite. Nta kibazo? Nasibazi ko nakubaye ukamara ngo ntabyo uzi amafaranga natse Migere mukopesheje kugira uje kwa muganga ukambwira ngo ntabyo uzi. Nagiye basanze ngwaye umutwe w'ubusazi cyangwa umutwe usanzwe? Umutwe usanzwe si umutwe w'umusazi Zawagiye ureka kumbaza ago magambo gangana gutya. Kamarisa kukubaza ububwira ngo ibintu byose umbajije niko nzaje mbikubwira. Kamarisa kukubaza amagambo no kubera nkukunda ntakubizi. Ndabizi ko ngundaga. None se nyine ko iki nkubaza ibintu kandi ako ni kuki wowe usigaye ubona nicariye ngahantu ukahansanga. Nose nijya waza kwicara kuzuba nkiri ngiri. Urabona uticaye kuzuba ibyunzwe byawe. Ndazuba rihari mfite n'imbeho nyinshi rukumva. Ndazuba rihari ndarishaka. Ngo ntazuba reba ngibyunzwe byawe ngo ufite imbeho. Narishakaga. Marceline mwana wa mama nicyo ari ikibazo gikomeye. Kumva wambangayikiye wahangayitse uri kurinda wambangayikira nje hari ikibazo nakubwiye mfite. Ikibazo uragifite Marceline. Amafaranga wambaye ndago nagajanye kwa muganga. Sibyo wari ukeneye. Ese ko wagiye ndago bamvuye. Barakuvuye kandi mbona ibyo nabonye higiri ari byo ndi kubona n'ubu. Hano hose wahakira. Ndago ndakira no sagiraga ngo ngende umunsi umwe nje nze nakize. Wategereza ngazakira igihe cyose uburu sundi wabwira ngo magambo mu nduganga naguca ubundi agakira. Koko mvuri kunterera hejuru kandi kukubaza ikibazo ufite. Ndago ndi uretse uko Marcel rwose kamubwire ndabona bikomeye. Ndago ndi kuguterera hejuru nuko nawe bazumunda amagambo menshi akabura n'ibyo asubiza. Ese ukunda umuntu mubaza gute? Nta kibazo nanje nakubwiye ngo ndago nda. Marcel reka mbanze nkwereke ikimenyetso kimwe. Hano ni inzobe, hano habaye umukara. Ntabwo uri kubireba. N'izuru ryabaye umukara. None siko wambaye umutuku n'umukara ubwo mvuga ko nawe siko yari imyenda n'uruhu. Ndago umuntu asaga. Nose ndanzo bubonaga ndanibikara ubonaga. Ko nosoka nari ya mu nzu nabonye mu maso hijimye hasa nabukuye. Zambari rugende. Bari rugende umva imbere nimara koti izuba ndaje ngurebe tubigane ako mbabarira rugende. Ibinini wambaye narabinyweye genda rero. Kundera ni cugazi. Ni cugazi. Kandi namabuja agiye gushaka ikintu akora kubera ko wenda ndabona ugiye kudupfana. Za wagenda? Kweka ngenda ariko ndabona nabibwira amabuja bikagira icyo kibazo cyakagikemura. Sibyo? Nuko abaye wowe pe nimvuga nashika no gusohoka. Uriya warundi ntabwo abyuka. Akumva ukuntu akonje. Akonje bimwe birenze. Ndaje nambara n'amasogisi. Ni ukuri. Naguhamagaye. Kuza mu rugo ni ibintu. Umva hanze nuko abaye wowe. Ayo n'ubundi ni bya bibazo ngo ubiki biba bikikurimo wanga kuza mu rugo ntayi. Uretse ko no kuzibonera ntabwo ari ibintu byo guhubukiraho gutyo gusa. Kubera? Bisaba kwitonda. Niko wenda we wabihisemo. Ariko nyine nagushakaga ndetse cyane. Nshitira ngo uboroshye. Mbwira nta kibazo. Chérie, ubu ikintu cyari gitumye nza hano ndagira ngo uteguze mama wawe na papa wawe baze ubambwire ko mbashaka. Ako papa uracyamuvuga? Ako uzi ko papa buriya atagishaka no kujya umuntu umwe abona mu muryango wanyu. Uziko yaseze n'akazi kubera mwebwe. Ntago namugaya rwose ibintu yakoze nibyo. Erega uriya mama ni umugome. Sinabikubwiye kuva na kera, kuva na mbere yose mbikubwira ngo baranaga ari abantu. Urumva? Ntago uriya mubyeyi rwose ibye nanjye byaranyobeye. Sibyo? Narabivugaga ukavuga ngo akaza akakubwira ibintu ngo Miguel ni umusazi ngo ni umurwayi ngo ameze. Ese njye natuma papa wawe asezera akazi. Ariko uriya mama yamubaniye nabi nyine akazi arakareka. Urumva? Ikigaragara ko n'ubundi abantu mwese nyine yarabanze ntabwo bashaka kubabona. Sinzi kumenya ngo papa na mama ngo muzabonane biragoye pe. Uburyo wenda nabishakagamo. Chérie, reka wenda two kubica ku ruhande hirya no hino. Ibyo twakigira ibyo ari byo byose, ariko dufite umugozi njye nawe uduhuza, sibyo? Twarabyaranye dufite umwana, kandi umwana akeneye kurerwa n'ababyeyi be bamubyaye by'ukuri, sibyo? Numva ko nta kugoye wareka tukabana. Sibyo? Ubuse ubwo aka kanya numva ko maze kumenya ukuri bihagije ku bintu byose byabayeho, urumva ubu ngubu icyo ushize imbere ariko twahita tubana. Nkeka ko ukuri nzi njyewe muri njyewe niko nagerageje kukubwira, nako nakukubwiye kose uko nzi nagerageje kukubwira. Uko nzavumbura nyuma ntituzakuvumbura nanjye nawe, ariko nta kundi kuri kurenze ku byo nakubwiye. Nta n'icyo nigeze nsigaza mu byo nzi, mu byo nakubwiye, niko kuri nyine. Umwana ni uwacu, reka dufatanye tubitegure vuba vuba akiri ku ishuri, dupange dukore ubukwe bwihuse, tubana azaze tumwakira nk'ababyeyi. Sicyo cyaba cyiza? Urumva wenda niyo mpamvu nari nkubwiye ngo utumeho ababyeyi, mama wawe na papa wawe, nibyo nagira ngo wenda uzamfashe tubibabwiye, tubabwire ko dukeneye ubukwe, dukeneye kubana, dukeneye kwakira umwana tukamurera, nta kindi nyine n'icyo ngicyo. Ariko ibyo nabikora ari uko njye nabibabwira ari uko warangije kubinyemerera. Ntabwo nahita njyaho ngo mbwire nicaze ababyeyi mbabwire igitekerezo cyanjye ntazi uburyo uri bubifatemo mbibabwira. Niyo mpamvu nyine. Uko byagenda kose nyine ni papa w'umwana wanjye. Umwana wacu ntabwo yagize amahirwe y'uko tumurera, yahuye n'ibintu byinshi bitandukanye. Si ukubera uriya mugore se? Si ukubera uriya mugore w'umugome? Ariko ntayo. Nanjye byanshimisha ko twamurera twembi. Nimba noneho byemewe, ndumva icyiza ari uko twabibwira ababyeyi tukabitegura ku buryo, dore n'igihe cyagiye kandi agiye kuva ku ishuri akazasanga byararangiye, dusigara turwana n'urugamba rwo kugira ngo tumutegure mu mutwe nyine tubimubwire nawe. Njye nta kibazo. Urabyemeye? Biranshimishije. Aha, ngize ni surprise y'impeta nayo ngo iri hafi aho ngaho itubinyandika. Ntago naba nzi uburyo njye nawe twari tumeranye ngo uvuge ugiye kuzana indabo n'impeta, ntazi nimba no kunyakira hano utari no kubyemera, subizi. Nabwo naje nikandagira ubwo ibindi nabyo narasobanukiwe, bagenda byumva rero nta mpamvu. Niko kuri kuko amakosa asa yanjye, amakosa ni ay'uriya mugore w'umugome pe. Ariko umwihorere nawe azabona ku isi. Oya byo rero winabitindaho, icyangombwa ni ukugira ngo twemeranyije, ahubwo twazaba uburyo ki tubibabwira, tukarya tubikora vuba, ibintu bikava mu nzira. Twakirinda wenda gupanika ibintu tukagira vuba vuba mu rwego rwo kugira ngo umwana azabe ku ishuri byararangiye. Sawa, urakoze. Urakoze nawe. Ndacyagutinya. Ndacyagutinya. Ntabwo niyumvishaga ko wanyakira kano kanya. Oya byose mbikoreye kubera n'umwana wanjye, kuko hakenera urukundo rw'ababyeyi bombi. Sheri, tuze gushaka akanya dushaka ahantu twicara tuganire. Nkumbuye kuganira nawe. Nkumbuye kukubona wishimye turi kumwe. N'uyu mwanzuro ubashije gufata ugatera intambwe ukakongezaho, nawe uranshimishije ukuntu. Ubwo rero nta kundi, reka njye mu bintu n'ubundi nari ngiye gukora, hanyuma ubwo ntibikunda urampa akanya kuri telefone dupange dushake ahantu tuza kujya gufata agafanta k'umugoroba cyangwa icyayi bitewe n'ubu bukonje bwawe. Ikibazo. Haguruke ngeze ku muhanda. Inyandiko y'agahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kitanago cy'ubuzima bwanjye. Inyandiko y'agahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kitanago.